Uyu ni wa munsi. Uyu ni wa munsi, umunsi utavugirwamo n'urusaku, ahubwo uvugirwamo n'imitima ituje, yibuka, itekereza, ikanigira. Uyu ni wa munsi, aho amagambo aba make, ariko amarira akavuga byinshi, aho amateka aba isomo, n'ubuzima bugahinduka indahiro. Bavuga ngo uwibuka ntaba apfuye, natwe turibuka, ntitwibuka ngo duhekenye agahinda, ahubwo twibuka ngo twubake ejo hazaza hadashidikanywaho. Uyu ni wa munsi, aho u Rwanda ruba rumwe, nta moko, nta macakubiri, ahubwo turi abana b'igihugu kimwe, nk'uko umugani ubivuga, ubumwe buruta byose. Abagiye ntibazagaruka, ariko amasomo basize aracyahumeka muri twe. Ati ntimuzongere na rimwe, kuko uwahiye inshuro imwe yirinda n'iyindi. Uyu ni wa munsi, aho twunamira abacu, ariko tukihagurutsa mu mitima, dusezeranyaho kubaho neza no kurinda igihugu cyacu. Twibuke twiyubaka, twibuke twunga, twibuke twubaha, kuko igiti kimwe ntikigira ishyamba. Uyu ni wa munsi, si uw'amarira gusa, ni uw'isezerano. Isezerano ryo kubaho turi umwe no kubaka u Rwanda rwiza kurusha ejo. Uyu ni wa munsi, aho amateka tuvugisha bucece. Ati nimwumve aho muvuye, kuko uwibagiwe aho avuye ntamenya n'aho ajya. Uyu munsi utwigisha ko ejo hazaza ahari mu biganza byacu, ko amahitamo yacu ari amateka yacu y'ejo. Uyu ni wa munsi, aho urukundo rutsinda urwango, aho imbabazi ziba intwaro y'ukuri, kuko akabaye icwende ntigashira, ariko umutima wihannye wubaka ejo. Tugahitamo kuba urumuri aho kuba umwijima, no kuba igisubizo aho kuba ikibazo. Uyu ni wa munsi, aho buri wese yibaza ati ese njye ndinde mu kubaka igihugu? Uko akimwihana kaza imvura ihise, natwe tukihana tukiriho, tukiga kubana, kubabarira no kubaka. Uyu ni wa munsi wo guhinduka no guhindura ejo hazaza. Yari umwari uzira kumwara, umwari muto utari gito, umwari uzira icyasha, uwatojwe uburere n'umuco. KNJ niyo mazina niswe, nabibutsaga wa munsi tudakwiye kwibagirwa mu buzima bw'abanyarwanda, tukawuzirikana kugira ngo dutere imbere.